Ukwiye kumenya aka kantu kubera ko nzi ko uzagakenera. Hari agafeatures gashyashya WhatsApp igiye kuzana. Nkurikirana tugendane step by step. Wirinde gutarutsa video kugira ngo hatagira akantu kagucika. Naho ngiye tugiye kubana muri iyi video nitwa Alan Tech. Mbere yuko dukomeza video banza ukande subscribe, liking iyi video, uyisharinge ku nshuti zawe. Niba ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi byandike muri comment. Reka duhite dutangira. Banza ufate telefone yawe then uze hano muri Play Store cyangwa se aho udownloadingira ama application. Dore ngiyi Google Play Store urayifungura, numara kuyifungura urahita uza hano muri search, urahita uza hano ushakira ama application. Dore ngaha hano, then urahakora, numara kuhakora urasearchinga WhatsApp, numara kuyisearchinga ubanza urebe neza ko iri update. Nusanga itari update bari kukubwira gukora update banza uyikore. Mbibutsa ko gukora update kuri WhatsApp ni ibintu byiza, bituma ama features mashyashya WhatsApp yazanye uhita uyabona cyangwa se WhatsApp yawe ikora neza. Hanyuma urareba WhatsApp ukoresha, niba ari business WhatsApp cyangwa se WhatsApp Messenger uyikoreho uyupdating. So mu kumara kuza updating WhatsApp zawe niho tugiye guhita tureba iyi features, ese iteye ite, ese ikora gute. So munkurikirane tugendane step by step. Urabona ko WhatsApp ziri kwi-updatinga, urategerezaho akanya gatoya witonze. So hanyuma urabona ko WhatsApp yacu yabaye updated. Dore ngiyi hano hejuru muri kubibona, ikimara kuba updated urahita uyikoraho. Ukimara kuyikoraho reka mbanze musobanure aka ga features gashyashya nakubwiraga. WhatsApp igiye kuzana uburyo bwa username cyangwa se gukoresha izina. Kuri waherezaga umuntu izina kuri Facebook ukamubwira ati nitwa gutya, akagusearchinga akakubona. Ubu ntabwo bizaba bikiri ngombwa ko umuntu umuhereza namba yawe ya WhatsApp, ahubwo uzajya umuhereza username yawe ukoresha kuri WhatsApp. Hanyuma kigusearchinga azajya ahita abona nimero yawe ukoresha cyangwa se amazina yawe ukoresha kuri WhatsApp. Mbese azajya ahita abona account yawe. Tuvuge niba kuri WhatsApp nkoresha Alan Tech nkari guhereza ukarisearchinga, uzajya uhita ubona nimero yanjye, hanyuma uwo wanyandikira cyangwa se tuba twachatinga. Ako ga features niko WhatsApp igiye kuza. Noneho rero bimeze bite? Hanyuma reba WhatsApp yawe uze ukore hano ku budomo butatu hano mu nguni iburyo, uhita hano handitse ngo settings. Dore ngaha settings, numara kuhakora urahita uza ukanda hano handitse ngo account. Dore ngaha hano handitse account. Kimara gukora hano handitse ngo account, urahita uza ukanda hano handitse ngo username. Dore ngaha hano handitse ngo username. Ugikanda hano kuri username urahita uza ukanda hano handitse ngo create username. Features ntago iraza kuri WhatsApp, mu buryo ngiye kukwereka uburyo wa boostinga izina cyangwa se ugafata izina hakiri kare batarari gutanga. Uraza hano handitse ngo create username, uhakore uhita wandika ngo wenda izina ryawe bitewe, wandika izina ryawe. Numara kuryandika barakubwira ko rihari cyangwa se batari guhereza bitewe, ariko ibyiza wandika mu nyuguti ntoya. Katwandike gutya, wenda ugashyiraho umubare. Urabona ko bose batubwira ko riri available. So ukimara kwandika izina cyangwa se username kuri WhatsApp urahita ukanda handitse ngo save. Urabona ko twe tumaze kwandikamo Alan Tech, hanyuma urahita uza ukanda handitse ngo save. Ndikanda save baratubwira ngo you received Alan Tech. Ni ukuvuga ngo ubitse izina cyangwa se ni nko kubukinga izina. Urahita ukanda handitse ngo done. Ukiyakora so izina ryawe barahita bari bookinga cyangwa se barahita ribika ku buryo ubu nta wundi muntu wafata iri zina twanditse hano. So yuka gukanda subscribe kuri channel yacu, sharing video ku nshuti zawe, tera comment niba ari ikibazo cyangwa se inyunganizi ufite muri comment bishyiremo.